Muraho neza. Update ya nyuma. Wenda kubijyanye n'ibyo nababwiraga. Ngira ngo izi mureba hangaha. Iyi ni red delicious. Ariko iturutse kuri croisement. Ni golden delicious nashyize kuri iri ya rendorenete. Nyuma yaho murabona furui byampaye uko imeze yingiye habayeho gahunda ya sirigrefage ya kabiri nkuko nababwiraga bituma imbuto ziba nini cyane nta rubuto rurutize ingizi nari nabona ku isoko hano ryacu izi zituruka hanze ariko uru rubuto gira ngo rurigaragaza iyi rero ikaba ari cox rouge yarango murabona ko iri zira kuruza umuntu agenda akora zituma imbuto ziba nini cyane iyo hakozwe iriya greffage ya kabiri ngira ngo birigaragaze ibi rero rwose gahunda ikaba itangiye igeze kure yo kureba ukuntu byagera no muri rubandanya mwinshi nkabana nitegura mu mwanya n'abajyanama mu by'ubuhinzi kugira ngo baze bino bintu nabo mbibigishe kugira ngo tubikwirakwize bigere no ku bandi tugire n'umutima wo kumva ko ibyiza byajya bigera no mu bandi Imana ikunda u Rwanda murabona ko ibyo idukorera iwacu ari byiza kurusha ibituruka i Burayi murakoze